Ngiye kuganira. kukuvugisha umaze nk'iminota ngitatu umeze gutya, wari uri kumva iki? Iminota nk'itatu. Nayibaze, naciye ahantu hanga kumuka. Mvanza ye, niba ari ibyo, ntabwo ibyo se hari ibirenze birimo, nta kibazo rwose. Nta kibazo Reka. kirimo. Nta kibazo, ndumva ari ibintu bisanzwe. Icyo nari nciye. Numvise muvuza induru nkagira ngo hari ikindi kintu kibaye. Ngize ngo Reka, kuvuga reka. amabanga. Oya, inzoka nzaye, nta kibazo mwana. Umuntu wawe se wamukunda? N'inzayino na Alex, ninde uba urimo kugurukana n'inzayino na Alex? Ibi bintu njye ko numva bimaze kongera ahangaha. None se ubwo urumva kwirukana ari wo muti? Oya, dukuremo umwe nibura, kuko iyi nduru ntabwo ngenzi ayivamo. Ni ukuri, uzi ko mpora mposha intambara za hato na hato z'abari abantu. Wowe ubona twakuramo n'indi? Njye rero reka nkubwize ukuri, ndumva Alex ariwe wava hano. Ubundi mabuja niwe wakundeje ajya kuzana umuntu uciriritse umeze ngawe w'umuzamu, ugiraga amagambo, ugiraga inda, Ugiraga amagambo, uvuze amagambo 4500 mu munota umwe. Uragabaza se uri imashini? Uragabaza uri imashini? Ubundi Ubwo niki koko mvuze amagambo gangana? Imana ijya kurema yakoreye mu ifu y'amagambo. Wowe ijya kukurema kuremanya inda ndende no kumviriza ngo matwi gameze nk'ibikobokobo bya bisi, ukazaja utega, ariko ibaze Mu buzima bwa ibaze Nisani. ukuntu uciriritse. Kandi ahorana courage. Njye burara nansetsa, agira utuntu tw'utuburage tunshimisha. Izo burage zidafite icyo zimaze se zimaze urazikushaka iki? Ibyo akora na Alex yabikora. Nyiranzayino nagende, hanyuma dusigarane Alex. Urebe ko hari induru uzongera kumva muri ubu. Isuku y'umukobwa ko ariyo ngiye nemera. Ariko kuki wumva umukobwa ari ugira isuku kurusha umuhungu? Uragaragaye, ndakubonye, warangiza ukaniyemeraho. Njyewe Alex ndiyumvaga ndi umugabo. Ah, umugabo ki? Umugabo uciriritse, umugabo w'ingegera, umugabo w'ingeruzi. Ese kamubaza, dufite Dupfa iki? Ahubwo reka nkubwire Alex, nimba ushaka kuba nk'umuntu w'umugabo wiyubashye. Njye nawe ubwa mbere ukimbona, bwa mbere wahise unyataka, sinzi ikintu upfa nawe. Uri ku munwa wazanye, uri ku munwa wazanye. Nzi kuzana se atari wowe ubanza kuzana? Ukandukira ku rupangu nk'akamashini. Nakugerageza nkurukira banjajwa. Ukanduka ukamera nk'akamashini. Ukabona ibiryo se? Ukamera nk'akamashini gaturagurika k'injugu. Uzi ko usakuza ukagira ngo ni inzogera yo kwa padiri, cyangwa ukagira ngo ni ikengeri. Wowe urayizi ya yindi ibaga ku gare bavuza gutya ngo abantu bave mu Ubwo ari njye nanjye. Urasakuza, urasakuza, urasakuza. He, ndushobora no kumpa umwanya ngo mvuge ngo cyangwa mvuge ngo ngusubize. Wari uri kuvuga uturagurika, uturagurika. Nuko wasanze nanjye nyine ndi umugore wihagazeho sha. Menya kumva naniwe. Icara aha ngaha. Siko bagiye kuvoma inshuro ebyiri. Ariko se nimwe wazajyanye yonana nawe akavoma? Sinakubwiye ngo bajye boga amazi bavomye? Warabibyarira hose. Muri mwana wanjye, hari igihe Imana izatugoboka natwe tukabona amazi, ujya ujya hari aho nyagwa ameze kuriya. Turateka iki kumbizi ko aribyo ugiye kumbwira? Ndi buryitekere umunsi, ndashaka kurya akavange nitekeye. Ukubaza iki? Uri kumuseduiza. Bivuze ngo urashaka kumutega umukobwa? Njye nzamutega umukobwa amuseduize, mbafate mpite muha divorce.